Uyu mugabo asura abakinnyi ba APR yarabajije, aravuga ati: "Ariko ubundi ibintu numva mu maradiyo, abantu bagenda bavuga ngo APR yanze gukina, mutinya Rayon?" Aravuga ati: "Ariko ubundi mutinya rero Ubwo ko murayitinya, tuvuge ko Murayitinya. mudashaka gukina na Rayon?" Abantu bataha data ati: "Iri hehe se? Wayiduhaye, wayitugabije, tukayikebagura, wayiduhaye." Aravuga ati: "Sinshaka ikintu cyo kumva story iyo ari yo yose ko APR yagoranye mu ipangwa rya cazi. Mureke ligue ipange ibyo ipanga, ni uburenganzira bwayo. Igihe bashyirira match Mwe tayari muyitere." Icyo gihe abatoza ba APR, na mbere y'uko abivuga, bari babahaye briefing. Brigadier General Rusanganwa. Rusanganwa Deo, umuyobozi mushya wa APR, yarabwiye ati: "Mujye kuri match za Rayon, muzirebe mwiteguye ko igihe cyose ligue izapangira ko dukina na Rayon, tuzamanuka mu kibuga. Ntabwo ikipe y'ingabo z'igihugu yagaragaza ibintu Yatinya byo gushaka ikipe kugorana ngo tuzakina, ngo saison, ngo fazane, ngo iri kurangira. Oya, igihe bazavugira ngo tujye mu kibuga, mugomba kuba muri tayari." Niyo mwatangiye kubona abatoza ba APR baza kureba match za Rayon, bavuga bati: "Reka tube tuyigaho, mu gihe batubwira itariki tuzabe turi Wabona tayari twegereye, iri hafi yacu." dukine. Ku munsi w'ejo rero, urumva uruhande rwa APR rwari pour. K'inama tugiye kugasoza umunota umwe kugira ngo dukomeze, harimo ibindi byo. Ariko harimo akantu kanteba ka Rayon. Rayon yavugaga itya, Rayon yaravugaga iti: "Nimudashyira match ya APR na Rayon Sport muri weekend, mugashaka kuyishyira mu mibyizi hagati mu cyumweru, iyo match ntabwo tuzayikina." Tuzakina. Ati: "Nimushaka kuyishyira mu mibyizi, twebwe ko twifite ibibazo by'amafaranga, ibintu ni bibiri: mureke APR yakire phase aller, tuzakira Tuzakire phase retour." Retour. Ibyo ntibyari gushoboka kuko batomboye ko Rayon Sport izabanza kwakira. Icya kabiri, niba muyishyize mu mibyizi, uko APR yanditse isaba yuko ibintu byasubikwa, natwe turasaba Turandika dusubika. bisubikwe, bizakinwe phase aller irangiye. Urumva ligue yari ifite amakuru yo muri Rayon yuko ikidashoboka ni uko match yaba mu mibyizi, kandi Rayon yari yatangiye campaign bucece muri media gake yo gukubita. Buriya mujye mucungana murebe, hari akantu bari batangiye gupositinga ngo batinye, ngo barashaka match ko izaba 2020 na kangahe, ngo na karindwi. Na karindwi. Aya ngabo nawe rwose, ngo nyuma y'imyaka 2 saison irangiye, ngo nibwo bashaka match. Urumva bo bashakaga nko gushyira pressure kuri ligue, nko kwibwira ati: "Ikibazo si twe, ni APR yanze gukina natwe." Noneho bashyira igitutu kuri APR na ligue, noneho bitume match ipangirwa. Ariko noneho batangira indi campaign ivuga ngo: "Ni gute match nkuru mu gihugu yaba mu mibyizi? Bishoboka bite?" Kuko hari amatariki atatu yashobokaga kwizigira: hari itariki 4 z'ukwa 12, hari itariki 7 z'ukwa 12, hari n'itariki 11 z'ukwa 12. Niyo matariki atatu yashobokaga. Urabyibuka mbikubwira Rugangura muri match? Yego. Kuko baravugaga ngo abakinnyi bazahita bajya muri match za équipe nationale za Sudani. Camp y'Amavubi ni kuri 16. Yego. 16. Bakavuga bati: "Rero bagiye badakinnye iyi match, ubwo yazaba umwaka utaha 2025, kubera ko bazakina 22 na makumyabiri Amavubi n'umunani z'ukwa yakatije 12." kujya muri CHAN mu kwezi kwa mbere. Byaba bibaye ibibazo. Kazaba 2025 mo hagati. Aha dore rero icyabaye: Polisi yari iri mu nama. Yari ifite itariki 7 z'ukwezi kwa 12. Kuri ya calendrier ya mbere. Polisi na APR bari bafite match le 7 z'ukwa Ariko 12. twibukiranye ikintu: amatariki bari baratesheje agaciro. Ligue yarabwiye ati: "Rero mwebwe Ariko murakina yagiye mbere." kuri enye. Yego, niyo tariki nyine twavugaga. Yagiye kuri enye Polisi. Babibwiye bati: "Mwebwe murakina kuri enye." APR ifite match enye mu minsi 11. Yego. Polisi barabibwiye ati: "Murashaka kurekarama icyo abafana se namwe muri weekend?" Polisi ataha data, abafana bahe? Se turirwa tuburana kweri Vandame, tuvuga ngo aya polisi baba yatereka, reka cy'abafana si icyacu. Babaza Nyamukandagira bati: "Nyamukandagira, uri tayari?" Nyamukandagira bati: "Nzanira Rayon nkebe, nzanira amanura nyikubite amanota nyagabanye." Bikoza ko bita Tadeyo, baramubwira ati: "7 z'ukwa 12 saa 12, Stade Amahoro." Avuganye na minisiteri urayifite, Tajya aravuga ati: "Manurira APR nyikubite, njye na Muvunyi dushyire hari ikipe tuyirangize hakiri kare." Bari tayari. Basanga abantu bose bari tayari, match bayitereka saa 12. Bahita babaza muri stade bati: "Turishyura amafaranga angahe?" Bahita Rayon Sport babajije ibyayo kare. Babwira ati: "Murishyura miliyoni 15 za stade." Tadeyo ati: "Icyo kiravivuwe." Barabwira ati: "Abakozi tuzishyura ni bangahe, bari aba sécurité n'abandi?" Barabwira ati: "Ni abakozi 250, buri mukozi ari 25,000." Calcul mental kwizigira ikibazo gikomeye cyane. 25. Amakosa N'ibihumbi mu Iberi sinakwirirwa mubaza ibyo 25, abantu 250, 7,500,000. Ah, Amafaranga abantu 250 Yashyira muri uretse ku 25,000. Yongeye kubara amafaranga. 6,250,000 kwizigira. Anyways, ntabwo nakurenganya, nabe nawe wagerageza 6,250,000. Barabwira ati: "Rayon murayafite?" Rayon itayo ngayo arahari, zibaye miliyoni 21 n'ibihumbi 500. 250. 250. Barabwira bati: "Rayon Sport, uzatanga pourcentage y'8% y'amafaranga uzinjiza kuri kampani icuruza amatike." Rayon ati: "Ndimo ndayatanga." Rayon barabwira ati: "Ntibirarangira, ugomba gutanga 6% y'umusoro muri FERWAFA kugira ngo ikomeze gutegura bino bikorwa." Ubwo FERWAFA niyo mafaranga iterura ikayaha ligue yo gufasha mu gutegura imikino, biriya bintu byose ubona by'amamisiyo y'abakozi ba ligue n'ibiki n'ibiki, na nyine no kurunninga institution, birumvikana. Rayon iravuga ati: "Mwe nimuzane match." Rayon irabyemera. Bamaze kubyemeranya byose, minisiteri iravuga ati: "Stade ngiyi, ubwo mwemera kwishyura ni sawa, ubwo mwemera gutanga ibyo babasaba ni sawa, ubwo APR yemera isaha ni sawa, Rayon mukemera isaha ni sawa, Polisi ubwo itarekana mikemera gukina kuri 4 ni sawa." Hasigara kwibaza ngo Kwizigira na Rugangura muzogeza nanjye nanarize. Turi tayari cyane. Hanyuma Rugangura ushaka gusaba Rugangura. Congé, twambwira kuzagenda mu Congé ntabwo 12. ishoboka, ntabwo ishoboka. Congé urahise. Yazaba hakiri kare, nzagera amatariki y'inyuma Azagera gato. amatariki. Rugangura Hanyuma arasetsa. Rugangura. Nzaba nibereye muri congé, waraye nta congé uzajyamo. Axel, reka nkubwire icyo. Ariko izo match enye za APR, reka tuzibwire abantu ko ni match enye mu minsi 11. N'umwe. 27 n'ejo na Bugesera. Sibyo? Ku ya mbere na AS Kigali. Ku cyumweru. Sibyo? Kuri 4 ni Polisi. Azaba ari kuwa gatatu. Kuri 7 bakina na Rayon Sport. Ubwo si iminsi 11 se? Ariko pressure ikomeye ku mutoza, uzi ko izi match enye Uri kumva Hanyuma bagiye kurebera umutoza. zikomeye. Reka nsoze akantu, amakuru nakuruye noneho nuko prime de match kugeza ubu nyine birimo biraganira muri corridor. Icyo bita corridor talking. Prime de match ku bakinnyi ba Rayon Sport ni 500,000. 500, ntabwo ubeshya. Igice cya miliyoni. Igice cya miliyoni. Kandi Nibatsinda APR, buri mukinnyi ni 500,000. Hanyuma itike ya make ni inote ya 5. Oya, ni 3, ariko bikazaba 5 ku munsi wa match. Yego, izo proposal zirahari, izo proposal zihari mu biri kuganirwa muri Rayon Sport, ngo n'igiciro cyo kwinjira kuri uriya mukino biriho biraganirwa. Biraganira. Kandi ibyo 500,000, kwizigira nkunganira twenda kugenda, ni uko bidakuraho ya gahunda y'uko nibazashyiramo igitego cy'inyongera, ubwo izahita iba miliyoni, nibashyiramo 3 ni 1.5. Oya. Ni ukuri Igitego kw'Imana. ni 500,000. Ntabwo ari ukuvuga ngo nimutsinda, ngo tutitaye ku mubare w'ibitego. Bo bababwiye ngo nimuyitsinda ni 500, nimuyikubita icya kabiri ni miliyoni, ntabwo uzi ko bahita bayikuba kabiri. Nimuyikubita icya gatatu ni miliyoni 1.5, nimuyikubita 4 ni miliyoni 2 kuri buri mukinnyi. Tadeo yavuze ati: "Niyo amafaranga yose twacuruza muri iriya match twayaterura tugahita tuyaha abakinnyi." Ariko Icy'ingenzi nta ni uko ari kuntu match nta izaba kuntu habaho agashya n'ubundi, ko mu Mahoro ntiharimo ibyumba bya varera. Birimo. Kumanura ibikoresho. Bazabesitara ryarese. Akandi kantu Bazabesitara narya. Akandi kantu wasoreza muri update, kwizigira, ibyo abantu bakeneye kumenya, abantu bo muri Rayon Sport imibare bafite, bari kubara ko byibura nibishyura izo ntuza zose twavuze, charges, kwishyura stade, imisoro ya FERWAFA, byose navuze, n'iby'amatike n'abakozi bazahembwa n'ibiki, bo bafite igitekerezo cyo gucuruza 200,000,000 z'amanyarwanda. Nikoreye ibibara. Agahigo. Iravuga ati: "Niducuruza miliyoni desa." Umva ukuntu bazibara kandi umva ukuntu bishoboka, kwizigira. Baravuga ngo tugize abantu 25,000 bishyuye tike y'3,000, izo ni miliyoni 75. Eshanu. Bakavuga bati: "Tubaze itike y'10,000, tukabona abantu 10,000 binjiye kuri iyo tike, twaba dufite amafaranga 100,000,000, zikaba 175." Eshanu. Tubaze ziriya VIP suites ziriya zihari, ukabara na hariya y'50,000, nahabona hahandi munsi ya VIP kidogo, bati naho ntitwaburamo miliyoni 25. Rero iravuga iti: "200,000,000 z'amanyarwanda, bwa mbere mu mateka y'u Rwanda, bashobora kuzicuruza kuri match." Bakavuga bati: "Dukuyemo expenses zose twagiye tuvuga." Reyira bari kavuga ngo aya mafaranga azava muri match, umva icyo bazayamaza, bafite ibirarane by'amaprime. by'ama recrutement, sorry, ama recrutement y'abakinnyi angana na miliyoni 120. Baravuga ngo tuzahita twishyura abakinnyi ibirarane bya recrutement zabo, andi mafaranga azasigara kuri aya tuzayabahamo prime, nabwo tuzayabona ku buryo twabaha prime, niyo mpamvu bayigize iremereye. Noneho ribaza ngo imishahara y'amezi 3 Izava. kwa gatatu kugiye kurangira bareba ryari? Rayon Sport, icyumweru gitaha buri mukinnyi wese kuri konte ye n'abakozi ba Rayon haraba hari imishahara y'amezi 3. Uti byagenze bite? Rayon Sport ifite amafaranga miliyoni 100 z'amanyarwanda yemerewe na Skol, nyiri Skol ku isi yabemereye. Buriya uriya Miliyoni 100. mutipe w'umubirigi nyine uyobora hano. Oya. Cyangwa nyirayo. Nyirayo. Buriya afite umujyi w'umubirigi, akajyana n'undi w'umuyahudi. Buriya yanabaye no muri Kongo igihe kinini cyane. Cyane. Ari umwana kujya Niyo nko mu mpamvu myaka Skol buriya iracuruzwa cyane muri Kongo cyane. Yego, uriya mugabo buriya yaguriye sister we, kuko rwa ruganda rwa famille, yaguriye sister we, sister we yarashatse. Imigabane. Amugurira imigabane, asigaranye na mama we, nibo basangiye Skol, ni uruganda rwa bombi, we na Rwa mama we. bombi. Afite amafaranga menshi, miliyoni 100. Bavuze ati araziversa kuri konti ya Rayon, turahita amezi. tuyaterura, twongereho andi mirongo Urakoze itanu cyane. tubishyure. Ikibazo.